Reka nongere mbahe ikaze muri BTN Morning Life aho ngarukanye na Jean Nepo dushime. Muramuzi cyane Nepo waramutse. Saba cyane. Arakuzi nta bintu byinshi byo kukuvugaho. Mu gisata cya sport mwe mu bataramu bumva ikintu bita sport koko. Yarango abantu benshi mukunda gukurikirana makuru bavuga ati mu makuru yanyu aho mwajugunyemo sport ibintu ni salama cyane. Ngirango tugiye kugana ku bibazo bya Rayon Sport. Ibibazo bya Rayon Sport byatangiye na kuvuga 19 Rayon Sport abantu ntibagitinya no kwigereranya ko makuru yayo asigaza buri munsi nka ya coronavirus cyane urebye corona COVID-19 kuva yaza yahinduye buri kimwe kuko ni cyorezo cyashegesha isi muri rusange kidasize ikintu na kimwe muri sport nyuma yaho corona ihagaritse imikino twagiye twumva kudahembwa kwa ama equipe n'ibibazo byagiye biza ama equipe ariko biba karusho ku equipe ya Rayon Sport ibyo bibazo basangiye nabandi byo kudahemba biraza ariko bizana n'indi nkundura y'ibibazo biteye ubwoba ku buryo n'ubu ngubu bavuga bati ubu mu gihe isirwanye no kumenya cyangwa se kurwana ni COVID kugira ngo barebe ko yabonerwa umuti n'urukingo ni nako ikipe ya Rayon Sport yanganye n'ibibazo byayo kugira ngo nayo ishake umuti ndetse n'urukingo n'urukingo nabo bari gushaka umuti n'urukingo hanyuma se ni gute Rayon Sport yisanze muri ibibazo imakipe yose niba aramikoro yahuye nayo akarusho Rayon Sport byaranoroshye abafana bitangira biyemeza no gufasha abakinnyi ku buryo n'ibintu bitagombye kugera ibibazo byo muri sport urahera ku umperere ku uko byatangiye ntabwo byahinduye isura byavuye mu mpira w'amaguru byararenze va mu mpira w'amaguru n'ubwa mbere muri Morning Live twafata umwanya tukaganira kuri football ariko ibya Rayon Sport byavuye mu mpira w'amaguru bijya mu zindi nzego bigeza no kwa president wa Republika ngira ibibazo bya Rayon Sport byatangiye gute ni gute byageze ahantu tugeze ubundi Sadati yagihabwa kuyobora ikipe ya Rayon Sport yaje ngira ngo ni tariki 14 z'ukwezi kwa 7 nibwo Sadati yatorewe kuyobora ikipe ya Rayon Sport yarari kumwe nabandi yari yatanze kukura bizi uyoboye ikipe ya Rayon Sport atanga urutonde rwagutse rwabo yifuza gufatanya nawe mu kuyobora ikipe ya Rayon Sport Sadati nk'umugabo wari wagerageje kugira byinshi akora urabyibuka muri sezo yarangiraga y'umwaka wari washize ubwo Paul Muvunyi yayoboraga ikipe ya Rayon Sport twabonye Sadati ari umugabo watanze za prime atanga imishahara ku bakinnyi ku kibuga afite igikapu kirimo amafaranga urabyibuka abakinnyi batangira kumwisangamo bamubona bakavuga bati byanze bikunze insinzi nituramuka tuyibonye amafaranga araboneka kuko yaje yitwaje ku buryo yatanze amafaranga menshi cyane ni miliyoni zirenga 50 ku ikipe ya Rayon Sport ku buryo abakunzi ba Rayon Sport baravugaga bati uyu mugabo tubona gutya ufashe ikipe ya Rayon Sport mu minsi iri imbere dore ko byanavugwaga ko kuko ni n'umusore ukiri muto ni umugabo ariko ukiri muto ugifite amaraso y'abasore kuba yayobora ikipe ya Rayon Sport ari umusore ukiri muto baravugaga bati nyuma ya gacinya wayoboye ikipe akayesha igikombe cya shampiyona n'icy'amahoro ye agatangira mu karere ifitwe na Murenza buta yes nawe yari umugabo ubona ko ukiri muto bavuga bati Rayon Sport igiyoborwa n'abagabo bakiri bato kandi bafite ibitekerezo nk'ibyo twabonaga Sadati n'ubundi afite bavugaga bati ni ibintu byiza Sadati rero arayobora ajyaho agaragaza imishinga stade y'ikipe ya Rayon Sport gikundiro stadium agaragaza uburyo umushinga wa MKK dushobora kuzahindura byose ku ikipe ya Rayon Sport cyane cyane ikibazo cy'ubukene kikagenda agenda agaragaza ibintu byinshi hari imishinga twagiye tubona abaterankunga barimo Airtel yari yagerageje kuganira nabo urabyuka ganira na Teredis uburyo Rayon Sport yaba ikipe yagutse ibikorwa byayo bikajya bigaragara kuri za social media aho ugiye wenda kuri social media zitandukanye ukaba wasanga ikipe ya Rayon Sport mu buryo bwo kuyagura kugira ngo n'abatayizi barusheho kuyimenya ngira ngo yari ibaye n'ikipe ya mbere ikoze icyo gikorwa gisa gutyo turavuga tuti ikipe ya Rayon Sport yabibonye igisubizo ariko iminsi uko yagiye iza iminsi uko yagiye yirenga twagiye tubona indi Rayon Sport ifite undi mwuka mubi yego Rayon Sport ibazo byahozemo kuva kera ariko nanone hari n'abadatinya kuvuga ngo Rayon Sport idafite ibibazo ntibaho bakavuga ati ubundi Rayon Sport ifite ibibazo niyo reyo ariko ni ikintu kitagakwiye kuba kiranga ikipe ya Rayon Sport ibibazo byagiye biza urabyibuka ahantu twatangiye kubona ku ishyamba atari ryeru urabyibuka Sadati akigeraho nyuma y'amezi nk'abiri atatu yatangiye gukoresha amagambo asa nk'aryaye yego bagati ikipe ya Rayon Sport nayijemo koko ifite ibibazo ati nasanze mu kigero
kigega harimo ze ngo nibyatangaga abagaba akavuga ati ababanjirije ntacyo basigiye ikipe ya Rayon Sport urabivuga ko ari nabo bagize n'uruhare mu kumusigaho cyane kuko Paul Muvunyi binavuga ko cyangwa ni nako kuri niwe wamusizeho kuko urabyibuka ko wundi Rayon Sport umuntu ugomba gutorwa agomba kuba yarasinye kuri stati cyo ni cyambere stati mwemerera no kuba mu ikipe ya Rayon Sport ari kurebye Sadat tutabeshyanye karera ngira ngo abantu bari bazi Sadat mbere y'umwaka ushize bamuzi muri reyo kuko ushobora kumumenya mu bindi bikorwa ariko kumumenya muri reyo biragoye nta nabo nkeka ko buryo Sadat kimwe mu byo yakoresheje nk'iturufu ibyo yakoze ibyo yatanze ku ngoma ya Muvunyi isa nkaho amasezerano yari kurangira mu kipe ya Rayon Sport hakiri ntashinzwe ahubwo ari nabwo Rayon Sport isinyanye na MK Card cyane ngira ngo yari mu nk'umuntu uhagarariye MK Card MK Card nicyo cyatumye aza mu ikipe ya Rayon Sport. None twagiye tubona twari tugeze kuri ya magambo akakaye twabonye Sadat akoresha. Akoresha imbuga nkoranyambaga cyane. Cyane za Twitter avuga ati shyamba tugomba kuri twika ikirimo kikavamo ibintu nk'ibyo asa nkagaragaza ko ababaye mu ikipe ya Rayon Sport batagomba kubyitwaza ngo bamwinjirire wagomba gukora ibintu bye ku giti cye. Urabyibuka ahita yikoma n'abashatse kuzana basket. Cyane urabyibuka basket iraza aravuga ati byanze bikunze ngomba kugira icyo mvuga twagiye tubona Sadat akantu kose kakoma ntabwo yarucaga ngo arumbye nta nubwo intambara yashakaga kuyirwana bucece we yarabanzaga akabishyira hanze ubundi akavuga ati ndi tayari kuba nahangana nabyo ariko twagiye tubona ikipe ya Rayon Sport isa nkaho ari ikipe yaba umuyobozi uriho agomba gufatanya n'ababanje kugira ngo ikipe itere imbere kuko babagabo babaye mu ikipe ya Rayon Sport myaka na yindi bazi imfuruka zose z'ikipe ya Rayon Sport nibyo bayoboye mu bibazo nibyo nabo mu gihe bari bahari barayoboraga batanga ibyabo wenda bagashaka insinzi irimwe ikaboneka ubundi kanga kuko n'umupira w'amaguru ariko bazi imfuruka z'ikipe ya Rayon Sport Sadat twagiye tubona ikintu cyatangiye gutera ubwoba tureka ibyo wenda byo kugenda yigizaho abo babanye muri cyangwa se babaye mu ikipe ya Rayon Sport muri rusange bikanatuma abongabo wenda banarakara nibyo n'abantu babaye mu ikipe ya Rayon Sport bashaka ko wenda hari icyo bayifasha kugira ngo itere imbere babonye bigizwayo bamwe bagira reaction zo kujya bagira icyo bakora nibyo ndi twabonaga ikipe ya Rayon Sport kuva kera buri hano bayoboye mu myaka yo hambere barabikubwira nta gitagize ikintu kitwe ishyamba kuko niba uyobora ikipe ya Rayon Sport abandi bari inyuma bavuga bati uburyo uyoboye kandi nibyo ahari abantu ntiyabururundurundu kare icyo nicyo kintu abantu bagomba kumenya icyabaye ku ikipe ya Rayon Sport ubwo tureke kuri abo ngabo batari muri komite bari inyuma twatangiye no kubona bari muri komite imbere begura nka vice president wa mbere Tadeo tubona aragiye baravuga bati se vice president ko agiye binavugwa ko yaba yarakoranaga nabi na Sadat cyangwa se Sadat atabaha umwanya cyangwa se atabaha ijambo ngo nabo bagire icyo bavuga cyangwa se bafashe wenda mu buzima bwa buri munsi bw'ibazo bya ekipe ariko Sadat nawe akamushinja ko yaba ari umuntu ukorana nabo bantu bari inyuma bitwaga bishyamba bituma ushaka kubyumuka cyangwa umupira uyu mutara mutajya avuga ati reka mberereka arabereka ariko nawe mu kuberereka twagiye twumva inyuma asa nk'umuntu wari uhari yego nubwo atagaragaraga muri komite ariko ntiyari yagiye kure ikipe ya Rayon Sport mu bikorwa bya buri munsi wenda bamo ariko ntagiye kure ikipe ya Rayon Sport twagiye twumva imikorere mibi ikipe ya Rayon Sport tutangira kuba naje ibibazo bya mikoro kare kuri ya mishinga yose MK Card ngira ngo abantu bakurikirana IMK Card yaje kugira ibibazo kuko IMK Card za ntabwo yazanywe na Sadat wenyine harabo bafatanyije ku muruno mushinga ndetse we soft nta nubwo ari umuntu ku giti cye Sadat hari benshi yagiye afatanya nawe nabo twumva ko no muri MK Card hajemo ibibazo Sadat ashaka kwigira nka hariye ku giti cye kandi hari abandi bagabo bazi imfuruka zayo ashaka no kwivangana ari kuko baravugaga bati niba MK Card hari hari abafatanyije na Sadat muri uwo mushinga Rayon Sport yagira ikigenerwa yego ntaho nayo wenda yatanga umutahe cyaje abantu bajya kunywesha ku mastasiyo nibyo abari yes mu buryo bwo kuyamamaza bareyo ni benshi ubundi buriya mu kwabaza abari ni win win game yes kabisa bageze aho baravuga bati reka tubivane ku mastasiyo tubijyane no mu alimentation umuntu ajye ajya kugura ikintu wenda akoresha ikarita MK Card mu buryo butandukanye kugira ngo Rayon Sport ibone yego ibona kana ariko na niyo MK Card ndi yamamara yamamara ndetse nabo bakurema kano kuko byari na ngombwa tubona uyu mushinga utagenda mu kutagenda kwawo tubona na ya mishinga itandukanye Sadat yavugaga ni imishinga y'igihe kirambye ariko magingo ya
idaca amarenga ku izakunda ijana ku ijana urumva kuryo byabaye nk'ibinakanguka cyane byabaye nk'ibinakangura babataramo bari inyuma baravuga bati ikipe ko tubona imishinga itendereya tukaba tubona ikipe itangiye kujyamo ibirarane kuko urabyibuka ndabyibuka ari inama yabereye kuri Kingfisher kuri Muhazi ari nabwo abari muri iyo nama babwiwe ko ekipe ifite ibibazo by'imishahara abakinnyi bari bababereyemo kwezi kwa 12 ngira ngo nuko ambere abari aho barakoteza batanga amafaranga ikipe hembo kwezi kwa 12 nuko ambere nyuma nibwo twumvise nyuma y'ukwezi kwa mbere kwari kwahembwe kuva kwezi kwa mbere magingo ya nta mukinnyi wa Rayon Sport ongera kubona ikitwa umushahara kuva mu kwezi kwa mbere urumva no kwezi kwa 12 no kwa mbere nabwo abakinnyi bishyuwe kubera iyo nama y'inteko rusange yabereye Kingfisher abantu barateranye nibwo atangiye kuvuga bati ikipe dutangiye kujya ducangira umushahara hase nepo tukiraho ngaho tukiraho ngaho Rayon Sport uko yagaragaye ari amafaranga ava muri fan base menshi cyane amafaranga avaga ku bibuga ku buryo nta niyumvaga Sadate we yavuga ko nta kibazo gihari cyo guhemba ariko ze ni gute byageraga aho hantu hose kugira ngo Rayon Sport amafaranga ayo mafaranga yajyaga amafaranga avaga ku bibuga yajyaga he amafaranga atangagwa na fan base urabizi ko amafaranga menshi cyane amafaranga y'umute yabaterankunga ibyo byose byajyaga he urebya aya mafaranga nicyo baza abantu bose bibaza ko baravuga bati Rayon Sport undi kuri stade injiza amafaranga menshi ariko nanone nicyo kintu wakwibaza nibyo wenda hari ibindi bikorwa bya ekipe mu buzima bwa buri munsi bishobora kuba byarakorwa cyangwa se byarakozwe ariko nanone ku mugani na ukibaza ese ikipe ya Rayon Sport yakira imikino imwe n'imwe kwidashobora kwirenza match ebyiri ikina itarakira bigenda bite icyo nacyo cyaza nk'ikibazo kigatuma umuntu wese yabyibaza ariko bakakubwira ko ngo ari ibindi bikorwa bya buri munsi ekipe ibamo byatumye wenda ayo mafaranga akoreshwa no mu bindi ariko ibyo nabyo urabyibuka nko kuri match mpuzamahanga ikipe ya Rayon Sport yakinnye nubwo yaviriyemo mu ijonjora ry'ibanze ariko urabyibuka amwe mu mafaranga yavuyemo cyangwa se higeze no kuza saga wenda urabyibuka twari tukarenze ko amafaranga yabayinjira mu ikipe ya Rayon Sport yabanyura kuri konte yashyizwe cyangwa se yafunguwe na Sadate aya nabwo yavugaga ati ngende umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport singomba kugendera ku by'abandi bakoze nange ngomba gukora ibyanjye ikipe ya Rayon Sport wenda amafaranga yava kuri stade akaba yajya kuri konte yashyizweho na Sadate akavuga ati ni konte yemewe na komite ariko twakurikirana abari inyuma ukumva barajujura nubwo badashaka kubimwereka ariko basa nk'abinubiye icyo kintu kandi nibyo koko Sadate ku mafaranga yari yaratanze mu ikipe ya Rayon Sport tutabeshyanye nawe yagombaga kuyasubizwa niko kuri urumva ku buryo uvuze ati wenda hari amafaranga yaba yaragiye cyangwa se yaba yarinjiraga ariko ukabona ntagaragara niba nababanje mu ikipe ya Rayon Sport ari uburyo bashoraga kugira ngo wenda insinzi iboneke muri uyu mwanya ariko bakazayishyura mu minsi imbere nawe ntiwamuveba wenda kuri icyo ngicyo kuko uza kuyobora ikipe ya Rayon Sport nubwo yayikunda ariko agira umuryango mu buzima bwa buri munsi agira izindi business ku buryo ntabwo zahomba ngo zigwe hasi kuri ikipe ya Rayon Sport icyo navugaga rero ni iki ahantu byatangiriye gukomerera nibyo navugaga byabaye nk'aho ikipe itangiye kubura umushahara bizamo n'ibibazo byo kwa Sadate atarumvikanaga n'umuterankunga wa Rayon Sport nubwo twavuga ngo yinjira kuri stade n'andi mafaranga menshi Rayon Sport yakwinjiza bitewe n'ibikorwa yakoze ariko umuterankunga score ku mafaranga yohereza ku mwaka miliyoni 63 icyiciro cya mbere kiza mu miliyoni 36 cya kabiri kikazamo izindi 33 ni miliyoni zafashe ariko nanone niba usigaye wiringa amafaranga ari buve ku mastad nari butangwe na fan base yaturutse mu fan club ntagara amafaranga yazangwa kimuri ibazo mu ikipe ya Rayon Sport kuko Rayon Sport igomba gutegura match zo za rokare n'ibindi byinshi bitandukanye no kwitegura nabyo bitwara urumva cyane hari za prime baramutse batsinze ibintu byinshi ku buryo biba bikeneye ngo ya mafaranga mubona ku mastad na n'enshi atandukanye yunganirwe na yunga ya score score rero imaze kugenda havutse irindi pfundo ry'ibibazo mu ikipe ya Rayon Sport ku ngoma ya Sadate ikindi cyaje gumira kumirari urabyibuka hari weguye ngo ari muri komite nkemuramaka yari umunyamabanga bamwita Ernest Nsanga abandi urabyibuka muri ibihe bya COVID ubwo tuninjira no muri COVID ibibazo bya Rayon Sport ikomeje gutizwa umurindi ni COVID-19 COVID ijeho kuri ekipe itarigeze yizigamira kuri ba bagabo bari inyuma babonye ko basuzuguwe ndetse babwirwaga n'amagambo akomeye banakenewe ngo kugira ngo bagire icyo bafashe ekipe bari inyuma bavuga bati uyu mugabo
biramutse binabaye ngombwa yavaho babonye icyo ntabwo yari kuyifasha yari kwifasha wenyine cyaragoranye ngira ngo arabibonye Sadata akanyura kuri za social media avuga ati Ferwafa ni dufashe anyuraho nasaba abafana yes abafana muri abafana baje nyuma abafana urabyibuka ko kuyigeze kuvuga ati reka ducangire miliyoni 20 zafasha mu Gwembe kipe tubona ko abafana batanze 5 zonye urabona ikindi kintu cyaje kubaho byabaye ngombwa ko ikipe ya Rayon Sport babantu babafana batangira gukoteza ariko bigaragara ko byanze ikintu navuga ni kimwe rero kuri Sadat byari maze kugaragara ko ibisubiza ari bike urabyibuka ko bigeze gushaka Rayon Sport kwishyira hamwe n'andi ma equipe yo mu kiciro cya kabiri ndetse no mu ma equipe yo mu bagore kugira ngo barebe ko ngo bakwiyandika ku rupapuro ngo bajye kwaka inkunga abafana barababara baravuga ati ni gute ikipe ya Rayon Sport ijya ku rutonde na Rugende ijya ku rutonde na Zayinyemera z'abagore ngo mu kujya kwaka ubufasha equipe ifite abafana nabwo umufana yatanze igitekerezo aravuga ati ko dufite amafani club arenga 40 buri fan club yafasha umukinnyi ndetse n'abandi bakozi b'ikipe ya Rayon Sport tukabagabana ubundi tukabafasha kiza no kuba igitekerezo wavuga ko kiza cyaranakozwe gikirwa mu bikorwa ariko inyuma bamwe mu bayoboye rero baravuze bati nubwo twashyizwe hanze ariko nago twakwishimira kubona ikipe ijya mu rwego rumwe rwaza inyemera n'andi ma ekipe kugira ngo twake ibigendanye n'inkunga twaje kubona rero uho bita Abraham Keri yeguye. Twabonye inzandiko tutari bugarukeho za Sadat yanditse zitandukanye iyo hagiraga gakoma yandikaga muri fan base muri groupe twagiye tubona abafana bagaragaza ko bari kumwe nawe twagiye tubona n'inzandiko ejo bundi zandikiwe umukuru w'igihugu nyakuwa president wa Republika Paul Kagame bamusaba ko yaza gukemura ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport kari ukibaza ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport n'ubwa mbere bije ntago byahozeho ku buryo warenga urwego rwa Ferwafa ukarenga urwego rwa Ministeri ya Sport yego ukavuga ngo wenda tujye kwitabaza umukuru w'igihugu ni ikintu cyiza wenda kuba ari ibibazo biri kugaragara Sadat ngo icyo nemera ni kimwe Sadat yashatse kuyobora ikipe ya Rayon Sport ku mugani nk'umuntu ushaka gushyira ibibazo byose hanze wenda akavuga ati abandi bayoboreye mu kavuyo ariko reka ngiyewe nze mu mucyo ariko ibyo wakora byose ikipe idatanga umusaruro ekipe tubona ibayeho nabi ibyo nubwo wabikora ni ikintu cyiza buri wese yamushimira kuko ikipe ya Rayon Sport yahozemo ibibazo kandi yoborwa n'abagabo bitwa ko bakomeye ariko ntibigeze batanga umuti w'ikibazo tubona cya buri munsi mu ikipe ya Rayon Sport ariko ibyo byakorwa ni ikipe igirite cyiyubaka ibyakorwa na ekipe tubona ivuga ati nubwiseze igikombe cyagenda ntitunasohoka ariko umwaka utabizabe byiza ekipe irimo kubaka ariko magingo turabona ekipe ya Rayon Sport nubwo ibyo bibazo bavuga ngo babikemure komite iriho ariko ikipe irarindimo nicyo cyatumye rero abakinnyi bashizemo byanakanguye babagaho bari inyuma bayobora umuryango nubwo nabyo byaje kuba modeba tubona barakangutse baravuga bati ekipe tugomba kuyisubirana baramubwira ategura ariko nawe yanga kwegura ku kintu kimwe cyitwa stati hari ikintu ndi bukivugeho iyi stati y'ikipe ya Rayon Sport ni stati yashyizweho kera turabyemeranya ihabwa umugisha na RGP ariko ikintu gihari ni kimwe kuri stati uburyo muri RGP bayifite cyangwa se bari bayifite mu myaka yashize bayisinyaho abayisinyeho ni kwimeze magingaye haje igitekerezo cyiza cyo kuba hahindurwa amategeko amwe namwe ari muri stati bivuga ngo niba ikipe ya Rayon Sport barabonaga amategeko amwe namwe ari analoge bashatse kuyahindura uburyo ahinduwe bwaba ari uburyo bwiza kuko buramutse bwarakozwe kugira ngo hashakwe igisubizo cy'ibibazo bya ekipe ya Rayon Sport ihoramo ariko nanone byaba ari ikibazo aya mategeko ahindurwa ku nyungu z'abantu ku giti cyabo kuko twagiye tubona ikipe ya Rayon Sport nubwo tuvuga ngo Sadat byamunaniye ariko n'abandi babanje mu ikipe ya Rayon Sport hari uburyo bananirwaga nabo bari gufata ikipe ya Rayon Sport yewe n'abagabo bavuga bati reka dukemura ibibazo ariko uno munsi barabikemura ejo bikagaruka yego uyu munsi bakabikemura ejo bikagaruka ni n'abagabo batajya ariya ngo bizeze ibitangaza abafana kuko isura abafana basanzwe babaziho yego ni isura n'ubundi yo kuba ibibazo bya ekipe ya Rayon Sport byarahoragaho kandi nabo bahari ikintu navuga ni iki ngiki rero twagiye tubona abashinjwa ngo kunyereza umutungo wa ekipe Sadat yarareze ndetse no muri RIB wabonye ko
we na Gacinya bahamagajwe bagomba kugira ibyo basobanura. Nga Gacinya wayoboraga ikipe 2015 hari ibyo Sadati yavuze ko bitagendaga neza. Sadati nawe ugomba guhamagazwa nk'uwo watanze ikirego cyangwa se nk'uwo washyikirije icyo kirego RIB ndetse akagira ibyo abazwa. Ariko urumva ni ikipe ya Rayon Sport mu gihe abandi bari kwitegura mu kibuga, mu gihe abandi bari kwitegura kugira ngo sezita izagende neza, bo bari kurwana no kugira ngo ibibazo bafite bikemuke. N'uburyo barwana nabyo baritana ba mwana si igisubizo kirambye bari gutanga. Bamwe bati Sadati yegura. Yego. Sadati na watinda cyahakana. Urumva ikikwereka ko ibintu bikomeye tutabeshyanye binasaba ko inzego zose zumvikana mu buryo burambye. Niba bagiyeho baratubwiye bati tweguje Sadati tukaba tubona Sadati akigaragara. Ibundi se kandi baratubwiraga ati nyuma y'iminsi ibiri ikibazo gikemutse ku nama yabereye kuri Galaxy turaza gutangira gukora nyuma y'iminsi ibiri dusinyisha abakinnyi duhembe score dusinyane. Urumva ikintu cyose kigende ariko still haracyayoboye Sadati aracyayoboye kandi nyuma ya nama ntitubona iyo komite yashyizweho ikora cyangwa se itanga indi reaction. Twatangiye kubona ndari umukinnyi wasinyishijwe ngo tubibone mu mafoto tuvuge tuti ya komite nubwo ihari wenda mu nzira zigoranye Sadati adashaka no kurekura nawe ariko twabonye batangiye gukemura ibibazo twumve kuko umukinnyi umuhamagaye ukamubwira ati ngende umuyobozi w'umuryango nkeneye ko muba hamwe tukabahemba ibirarane byanyu n'amaprime ntago umukinnyi yabya n'umufana yakanguka akavuga ati nkankiyo ibibazo byatangiye gukemura iyo komite yegera rutanga gakemura ibibazo bafitanye kimenye ive nuko nabandi bari kugenda ariko nabyo ntakiri umufana arabona ari ibiri kuvugwa mu magambo nabo bantu bavuga ko bafashe ikipe ariko mu bikorwa nabo ntibaratangira gukora kare ku buryo ikipe ya Rayon Sport icyo navuga ni kimwe turabona begura batangiye kubona na ba Claude ngirabona na ba Runiga bahagarariye abafana batangiye kugaragaza ko batishimiye imikorere ya Perezida Sadati hanyuma se reka nkubaze ne ko ndabona n'iminota ntabwo ibidukundi komite ibari nini Transpoi bane ntabwo ari Sadati gusa kuki ari kuvuga Sadati afite ba vice president afite abandi bantu bakorana muri komite iki kibazo kuki kireba Sadati gusa indi komite yimufasha ese imuri inyuma ese iraho nga yigeze igaragaza kumufasha ibimeze bite komite ni ndende ntabwo bari inyuma kare icyagaragaye komite Sadati yazanye n'abagabo bari bakomeye cyangwa se bafatikaga bafite nayo mafaranga bari kumufasha kuyobora baragiye nabo batageho ariko aba ngaba hari ntabwo ntibanyumve nabi ntabwo mvuze ko badashoboye ariko ekipe cyangwa umupira w'amaguru hano mu Rwanda uburyo wubatse kuri aya ma ekipe ahora arwana n'ibibazo bya mikoro bya buri munsi tureke polisi tureke APR n'iza ES Kigali aya ma ekipe akenera ngo nibuye ayobora uri umuyobozi birasaba ko ufite n'akantu kuri iki kibazo n'ikivuka mbere yo kureba kuri abo baterankunga n'abandi mushobora namwe ubwanyu kwicara mukabanza mukagikemura ariko kuri reyo bikaba yuko naba mukorana naba ari ubukungu yes niko bigomba kuba bimeze icyabaye ni iki rero aba bagabo bari mu ikipe ya Rayon Sport baracecetse ntacyo bari bushyire Sadati nta nicyo bari bumubwire twarabibonye nabo babyemere tubivuge mukuri ntabwo rwose bari tayari guhangana n'ibibazo Sadati ari mangana nabyo ni nayo mpamvu tunumva ngo bodi yahagaritse komite yose tukumva ni Sadati ugira reaction wenyine ahubwo abandi abavugizi n'aba ba Abraham kera umunyamabanga tukabona yeguye ibaza ariko niba bavuze ngo tweguje komite Sadati ati twe ntituregura Sadati mu gihe kivuga nk'abandi bakamushyigikiye bo bakahita nabo batanga ubwegure bwabo uruvugizi aregwe undi ndaregwe nubwo ngo komite se umuntu yavuga ko isigaye kandi bezi ntibuye ryifatizo ku ikipe ya Rayon Sport nabo bagaragaje abayobozi bayo ko batari tayari bikwereka ko iki kibazo cya Rayon Sport izi nzego zakinjemo tureke RIB ikora akazi kayo wabonye ko na minister wa sport atangiye kubikurikirana kugira ngo ibintu bikemuke hamwe na RGB ibintu bijye ku murongo icyo navuga ni kimwe wenda ntitwizinga ku magambo kuko ibibazo bya Rayon Sport twagiye tubivuga Rayon Sport ni ishaka kuryishyiraho umurongo wagutse structure ibe nziza yego structure ya Rayon Sport cyangwa se uburyo Rayon Sport igomba kubakwa ntiyubakire ku muntu umwe nubwo tuvuga ngo Sadati ntibyagenze neza ariko biratunguranye kubona ngarambe nyuma y'igihe cyose yaviriye mu ikipe ya Rayon Sport agarutse ubu kuko ibibazo bihari igihe yaviriye mu ikipe ya Rayon Sport ntitwumvishe igikorwa runaka gihambaye yakoze ibi byatuma n'umufana kumwemeza ko uno mutara mugarutse ngarambe hari icyo agiye gufasha ikipe ya Rayon Sport umufana ntago ari bubyumve hari ishusho azimo ngarambe n'ibibazo bya Rayon Sport bivuga ngo ikipe ya Rayon Sport niyubaka inzego zayo kuva hejuru iyi stati niba biri ngombwa koko mu nyungu z'ikipe ya Rayon Sport zitari inyungu z'umuntu ku giti cye
nayo mategeko ahindurwa, nayo yari yahinduwe barebe ko koko akeneye guhindurwa. Kuko ikipe ya Rayon Sport tubona umuryango uyoboye ikipe ya Rayon Sport, nta Rayon Sport ya basket, nta ya volley yavuyeho, nta ya magare yaratekerejwe ariko niyaza, kuburyo FC hasiga FC kuburyo n'umuntu wayobora ikipe ya Rayon Sport cyangwa se wayobora umuryango yaba afite ahuriye n'ikipe ya Rayon Sport. Iki gikorwa cyari cyiza, ariko byatangiye kugaragara ko uburyo statistics za Rayon Sport zahinduwe cyangwa ayo mategeko ahindurwa ahindurwa mu nyungu z'umuntu ku giti cye, ntabwo ahindurwa mu nyungu za ekipe. Nicyo navuga rero, ibintu bya Rayon Sport bigomba kubakwa, bakubaka structure ihambaye ishobora gufasha ekipe ya Rayon Sport, ntiyubakire ku muntu ku giti cye, ihe ijambo umufana, ihe ijambo buri wese ufite ahuriye n'ikipe ya Rayon Sport, ku buryo bitarimita n'undi muntu wakenera kuza mu ikipe ya Rayon Sport, nabo nubwo babari, ariko uwaza mu ikipe ya Rayon Sport bimuha inzira zagutse zifunguye zo kuba yaza agafasha ekipe, kandi ntihagire uburyo avangirwa. Nubundi bitabaye ibyo, ikipe ya Rayon Sport twayibona gutya muri ibibazo mpaka. Abantu bavuga ngo nta kidashoboka ino COVID 19 rikanye ko ibintu byose bishoboka na Rayon Sport, ndushobora kuyumva n'ibindi. Hanyuma niki Sadate agumye ahanga na rebyo bigana cyangwa se wamugira inama yo kwego kare na reka nkubwire ibibazo birakomeye aho bigeze. Rega Sadate hari ikintu cyiza, ubundi ayigumanye bakamureka urana bya inosezerana ya mugende cyangwa se byagorana kare. Ubu turabona score idakozwa gukora na Rayon Sport Sadate hari cyane, aho ni hamwe muri source y'amafaranga y'ikipe ya Rayon Sport yakoresha umwaka uta, kuko score yashaka kuba $150,000 ngeraho ikibuga, urumva hari ibintu byinshi cyane. Hari ikibuga cy'imyitozo twabonye Rayon Sport iva mu Nzove, uburyo kumena byagendaga yirukanwaga buri munsi yitangira kugeza ngo za Rugende na Zahibuka, aho ni Rugende ikibuga baracyishyura. Rayon Sport nibidari gukora neza n'abaterankunga, abandi bo bazaza bate n'abari bahari ari ikibazo. Uburyo ndabona Sadate cyiza namushimira yacanye umuriro, nibyo ashobora kuba adafite inkwi zo kuwonyegeza, ariko umuriro yacanye ushobora kuba ipfundo ryo kugenderaho bagakemura ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport, ku buryo n'abangaba bashaka kugumana ikipe ya Rayon Sport, ku buryo hari ibyo bashinjwa, hari uburyo nabo batitwaye neza mu myaka yashize n'abafana babashinja, ku buryo n'uwagaruka yavuga ati twahawe umukoro, hari uburyo dushinjwa natwe kutayobora neza ikipe ya Rayon Sport, byatuma nabo bagaruka bikubise agashyi. Yewe na Sadate nk'umuntu wayoboye ikipe ya Rayon Sport yakomeza kubyubahirwa, niyo mishinga yese ngombwa ngo ayikore cyangwa se ikomeze iraninga ruko ayobora ikipe ya Rayon Sport, yakomeza ikaraninga nabo agahabwa icyubahiro nk'umuntu wayoboye ikipe ya Rayon Sport, kuko n'abandi bahabwa icyubahiro barayoboye. Yewe nibyo birego bigakomeza bigakurikirana, hajemo na Barberi ibintu tutagiye kuba shaka kugaruka mu biro muheruka ryari mu ikipe ya Rayon Sport, ni ibintu byakomereye rero buri wese yahagurutse. Niyo mpamvu uvuga ngo Sadate yakwegura ko nawe yabafatanyije kuyobora babereretse. Yego, ibibazo byakomeje kwibazo, abafana bagezeho bajya banamuhamagara kuri telefone ati bimeze gutya wadufashije ikipe ukayirekura, abafana byatangiye kuba ibindi bindi. Rero nicyo kintu nge nasorezaho, yakwegura ariko ntaje kuri ikipe ya Rayon Sport, yewe n'abandi ntibamurebe nabi iki kirego yajyanye cyangwa se ibiri gukurikiranwa bikomeze bikurikiranwe, turebe ko ibibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport mu buzima bwa buri munsi byashira byakemuka. Kugira ngo reka ngushimire cyane uyu mwanya duhaye n'uw'agaciro cyane, ngira ngo n'ikindi gihe tuzagukenera, ngira ngo iminota ntitugeranye ntabwo tubashe dushobokera kuba twakwakira ibitekerezo ko nawe ugiye mu kazi ko gutegura ibiganiro biza kuba bikurikira. Ibi ngira ngo ni ibintu muza gukomeza n'ubundi muri sports cyane. Urakoze cyane rero, mukandagarukana na Tifa dusoza n'ikiganiro.